ubu ushaka kugera se ni ha handi noneho bavuga ngo Jacky yakuye agahukunyo. So rero nje ukuntu nje like ibintu byanjye ukuntu nje mbikoramo ndo amukobwa udacika intege wakuye agahukunyo nyine icyo ni cyambere ndo amukobwa udacika intege icyo nshaka jewe icyo ari cyo cyose nyine icyo ushaka no gukura agahukunyo cyangwa icyo ushaka ni iki gira ngo wende utubwire jewe ikintu nshaka nyeneye kubaka izina ryanjye ariko mu gukura gahukunyo mu bikorwa byanjye kuko mvugwa ibidasa nk'iby'abandi iyo tugiye guhura nyine ubwo n'uguhura nyine tugakora ibyo dukora bikarara ni nk'ikihe kintu wiyiziho uvuga uti ebana njyewe Jacky umugabo twahuye cyangwa se umusore twahuye mwemeza muri ubu buryo umwihariko wawe ni uwuhe nako akunda ukuntu hari abandi bakaza bavuga ati njyewe mfite babyimba ingana gutya ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV no mu ngo abanyarwanda Jesus bizabipanga icyogere mu nguba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazingira ngo murabizi neza ko nababwiye ko nakatara kanzakaza nanone ku munsi wa none mbaza ni umukobwa w'igitangaza araza kuza kubibwira ndetse turaza kuza kugenda tuganira ibintu byinshi cyane komera cyane wa mukobwa we yeah nakoze cyane ngabakuru yawe meza bakwita ndese banyita Jacky wundi iyo umuntu avuze ngo Jacky njaka akora icyo wundi usanzwe njyewe ndi umukobwa nyine ukunda gushakisha icyo nshoboye cyose ndagikora ariko nyine icyo banza kenshi ndi umu video vixen ndi umu actress ama video wajye ugaragara mu muzi video ngiye ngaragara muri video zitandukanye z'abahanzi nizihe hari umuhanzi witwa Shento hari undi witwa Didion wari usanzwe mu muziki ariko wagarutse ejo bundi hari na nziza Desire hari iyo nagaragayemo ni nyinshi zitandukanye nyinshi ariko hari indi ndirimbo ya Karufani utari muravuga nabonye ejo bundi nagiye gusohoka ariko sirasohoka Karufani ariko yo noneho ngo mwari mwambaye buriburi yego ese we buriya gahunda yo kwambara buriburi niyo ituma video yirukanka cyane ikarebwa cyangwa wenda niyo gahunda igezweho kugira ngo muhanze atwike nyine bijya ngo uvugisha abantu nyine hari ukuntu nyine ubushaka gukora akantu ukavugisha abantu tu buriya nyine ubundi biba byiza ugakora udushya kenshi Jacky giye bimpamvu ngo nakuzanye hano rero abantu benshi cyane bakomeza kugenda bamwira ati reswe zo bamepanga turagira ngo uzatuzanire wa mwana twabonye wambara ubusa bita Jacky ndavuga ni nayo naza kuza kugushaka byanwaye n'igihe kinini cyane kugira ngo ngushakishe urubizi ndabizi ariko Jacky nk'iyo wenda ufotora ifoto nk'iriya urumva wenda ubuteganya iki so like buri wese n'ubuzima bwe ntago umuntu yajajinga undi kuko ikintu cyose ujya kugikora wagitekerejeho uvuga ati yego harazamo ingaruka harazamo n'ibyiza ariko nyine ubukeneye kumenya ngo bimeze bite ubundi kuko ikintu cyose ujya kugikora uvuga ngo isaha n'isaha haraho nzagera hari bizahandwanya ariko nzahagera tu aho ubushaka kugera se ni ha handi noneho bavuga ngo Jacky yakuye agahukunyo so rero nje ukuntu nje like ibintu byanjye ukuntu nje mbikoramo ndo amukobwa udacika intege wakuye agahukunyo nyine icyo ni cyambere ndo amukobwa udacika intege icyo nshaka jewe icyo ari cyo cyose nyine icyo ushaka no gukura agahukunyo cyangwa icyo ushaka ni iki gira ngo wende utubwire njyewe ikintu nshaka nyeneye kubaka izina ryanjye ariko mu gukura gahukunyo mu bikorwa byanjye kuko mvugwa ibidasa nk'iby'abandi kuko hari ukuntu umuntu akunenga hari ugushima ntabwo bose baza bagushima kimwe cyangwa bakunenga kimwe ariko muri izo comment runaka baza batera zitandukanye ntabwo wazumva kimwe zose kuko ubuzi ikintu wakoze ubuzi ngo harazamo ibibi harazamo ingaruka harazamo ibyiza nta kintu kiba kigushinja nyine nta kibazo ugomba kugira kuko ufite ahantu ushaka kugera rose Jacky igihemba wari umbwiza ukuri nk'iriya foto iyo uyifashe wenda urumva ufata wambaye ubusa wakinze gutya akantu noneho iyo umaze guhenda nko kuva inyuma ya kamera kameramani we ntajya azagahita ajombamo ibitoki cyangwa se wenda undi muntu wari uraho hafi nagita aza ngo ashaka uburyo ashingamo intoki nta kibazo agira nyine yegarashyukwa kuko afite umubiri ariko ntabwo yazimfatiraho kameme mba namwishyuye ayanjye nta bintu byo kuvangaraza namubwira ngo ibiki ese kugira ngo wenda ucumitane n'umuntu bisaba iki
Sha none se wagomba byasaba iki? Nimanguhe nyine muri kino gihe. Amafaranga. Nibura kugira ngo umuntu agucumite yavuga ngo aguhaya ngahe kugira ngo nyine abashe ko yagucumita. Nase mu byukuri ubara ubwo ugivuga umushahara uhenga ukazi ikora. Nyine ubu ngubu umwara kiyemeje muravuga muti twebwe gahunda no gucuruza igito. Nyine uyu njye niko ntabwo ari ko mvuze neza niko kazi ko nyine nkora njyewe nkora akazi kenshi pe ariko nabo mbese mu kwifotoza amafoto nka mbese mu kwifotoza amafoto nkariya target ni ukugira ngo ubone abakiriye kandi no mu kazi ariko buryo ntabwo nakwifotoza amafoto nkariya ntari mu kazi none se nko ufite ababyeyi cyangwa wenda abandi bantu mufite mupfana barahari ko nyine ni nkaho nabo bavuga ngo ikise iyo babonye ifoto nkiri baravuga ngo uratwika nta kintu bimbwiye nta kintu bindeba kunago abantu nzi nibazi ko mbaheho sibyo ntacyo bigeze bamarira sasa rero bahame hamwe bicare bige uwa nyuma na nyuma heko kugwamagara kubwira ngo iki nyuma wa nyuma umwe mu family sha nawe nari kintu yakwirwa avuga iki se none se kankubaza nibura wenda nk'umuntu wenda mwapanze gahunda yo kugira ngo muryo akantu nyine mucumitane murabanza mu gasinda nyine santima muzikura he murazihora nabe bigenda bite santima nyine iyo wateguye ikintu ikintu runaka icyo ari cyo cyose ubufite nyine buryo kiri bugikoremo ntago bisaba izo nzoga ntago bisaba iki ariko n'izo nzoga arabakunda kuzinywa kugira ngo babone iyo santima yo gukora ibyo bintu ariko mana njyewe nateguye gukora ikintu n'umuntu nkahura n'umuntu nkavuga ati ngiye mu kazi runaka cyangwa ngiye guhura nawe to having a fun ntago bisaba izo nzoga niyo tugiye guhura nyine bwo no guhura nyine tugakora ibyo dukora bikara ubundi ni nk'ikihe kintu wiyiziho uvuga uti ebana njyewe Jacky umugabo twahuye cyangwa se umusore twahuye mwemeza muri ubu buryo umwihariko wawe ni uwuhe nkuko akunda ukuntu hari abandi bakaza bavuga ati njyewe mfite babyimba ingana gutya babyimba yanjye gutya na gutya wewe gahunda yawe ni iyihe nyine ibyiza byawe ni ibihe iyo kintu niyiziho ni uko ndi umuntu njye twahuje wanshimye sava tugahuza buri kimwe cyose nkubwira ati bimeze gutya guhura nanjye bisaba ibingibi niba ubyubahirije tugiye guhura ubwo tayari nyine igikino niyiziho ni uko nzi kunezeza igitsina gabo duhuye none se kunezeza nyine ukanyurwa ukagenda neza Jacky ufite imyaka ingahe niba atari ibanga ntabwo njya nyivuga ugereranya ingahe wowe mu kigereranyo cyawe ntabwo ndi munsi ya 20 none nagira ngo mpoze Jacky mugira ishyirahamwe se ry'abantu bacuruza babyimba mugira ikibina ry'abantu bacuruza babyimba mukavuga ati twebwe abantu bacuruza babyimba noneho hari igihe kigera tukajya wenda nko mu mihango bikaba ngombwa ko uwo munsi dukenera kurya no kugira gute umuntu aragenda akajya gukora mu kimina mwebwe mu bigenza mute mufite ka koperative njyewe nakubwije ukuri yuko njyewe nshakisha ntabwo njyewe ibi bintu byo kuvuga ngo ndahura n'umuntu ama amafaranga nabigize umwuga ni ukumvikana mana ibyo kuvuga ngo umukobwa ngo acuruje iki se ni umwenda ni ikariso urimo urabunze mu gihe ukeneye umukobwa cyangwa Jacky kanivuge mu gihe njyewe uje ukavuga ati Jacky njye nkeneye kuryamana nawe nese wajya ngiye gukureyo iki gukureyo mboro yawe se ndayitwara njye kuyitekesha mu rugo ugomba kuba amafaranga nyine nkajya kubaho sasa rero nta mpamvu yo kuvuga ngo Jacky Ngo kabyara, ngo ya, ngo mugende, ngo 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 ngo
Barahari. Mm. Arongeze guhura na. Mm. Mastori rero y'ukuntu byagenze. Buriya nyamunda kugira amatsiko. Urikumva? Aho kujya abantu benje bakunda kunzerereza ngira kantu gatoya. Bagira ngo rero numve stories z'abafite ibinini. Uburyo babikubita. Sha barahari banywa niyo miti bitavuze yuko
ariko yaremye akanwa imiti kugira ngo hari abagore babakeneye gupfuburwa n'iki ngigerayo fresh we na muntu ragupfuye se nari mwene eh shara hari umuntu wigeze kundisha umushyuko ndabati ndapfuye none akabisa nabaho nyine mbwira umuhungu wagucumise bya Dani yagucumise amasaha ngahe byagenze bite twamaranye umusozi ariko aragukubita bya Dani ntabwo yigeze nyina mbabazi twabikoze muri romantike ariko mu buryo bwiza kandi tugakomeza tukifuzanya nyine twakunda ukora sex n'uyihaga nibura kuva wavuka umaze gusambana n'abagabo bangahe utambeye zarenze ijana kabisa ako nyine baba arimo aragenda haza mu nyina kantu ko guturubura True story. Nyine nka gute? Sha narabivuze bihagije nabo nari. Babarage umbe hano kuri kasuku media urumva hari abantu tegeze babime. Akantu gatwe kubita ucapurisha n'ubundi tujye gusoza ikiganiro. Sha nyine ni kwa kundi umuntu akura mu buzima butari bwiza pe. Sibyo. Njyewe man nje ndi mfubye. Ko nokuri. Ariko kuba ndi mfubye naga ari ngombwa ngo umuntu amfate mu isura ashaka bro. Sibyo. Hari nubagira bigasa nkaho batari ho. Hari n'ugira uwo muryango akatwa naho ndi bapfuye ariko mu gihe ufite umuryango urabizi neza ngo uri muri family ngo barakurera barakureresha igitutu baragufata nk'itorosho bagufata nk'inuza nk'umwanda bro ukamenya kwigira amafaranga urumwana w'imyaka 15 13 12 ukamenya ngo ngurabika iryo jano rarondereza uguri yo sabu no basubashe no gufura iyo uniform kugira ujya ku ishuri usa neza mana ubwo buzima surumva bumeze gute ukarya rimwe ku munsi ibyo binago bibaho mana sibyo ngiye kwihangana ibyo bintu byagezeho birananira ngiye nasambanye nyiri mutoya ndi umwana muto cyane sibyo abagusambanyaga icyo gihe ukiri muto bagusambanyaga bababarira cyangwa bagusambanyaga bakukura nshakaga amafaranga noneze banshakaga iki bakagusambanya nyine cyane nshaka amafaranga nyine kugira ngo nambare urwo rukweto rwiza kugira ngo nse neza none se nari mfite ubingurira nubwo buzima nyine bigeraho ndabate okay aho kugira ngo nsare nkomeza niya kugira ngo nkira gute mu rwa kimironko ni uvuka yego oh none Jacky ndirimo utabaho nk'ikihebe sha kabisa ngiye mbayo nk'ikihebe kuko nani mikino ngira muri life burangiye n'umukire wankoresha wese abazi neza yuko ngiye ne nk'abazungu nyine ukuntu meze niba duhanye gahunda ni gahunda nyine munyicira gahunda mana yanjye namugabo uje uhera ubuntu ze wenda ukavuga uti nka Jesse uzaba mipango reka mugirire muhe muhera ubuntu naga kuvuga nki muhe mana urukundo rubaho bro naga rukuvuga yuko ibintu byose wabyita wabigira amafaranga gusa sibyo mugena stress ufite wishyu yonzu urasa neza uraryuranywa ubonye umuntu gusupportinga umwe babiri batatu umeze neza ni gute ibintu byose bigira mu biciro se nge ntagwangira imweze ngume neze nta kuyumvisemo naho ngo amibiki boye ndi kuvugana no ngiye wenda nisabi nko guturanyije ikiganiro ugahita ungirira mu watu musaza ikamugirira neza ryo bawa mpesa ngo nuko uri nkuhaye nubwo nta mutima ukigira mutima wikize hanyuma se abaducunaguza buri munsi batera comment bo barahugira life is too short no balance man rero umuntu agomba guhiga ubuzima kandi kinaga nago babyitwa yuko ari inyamaswa ubuzima wanze unyumve ni ubuzima butuma umuntu akora ibidakoreka sibyo ariko aba ari umuntu nyamuntu afite umutima w'urukundo ukurenze
afite ubumuntu bukurenze wowe urimo uramushinja umucira urubanza ariko bitavuze yuko ari inyamaswa manya. Ndose Jacky karezo ngo bazikibaze. Ngubu ngubu. Kuko nimwega mutuba tubiri. Baritse gatose. Nimwe mutuba tubiri inyamaswa mugatuma tugira umutima mubi. Ni gute wifata ugatera comment manya banza unyumve. Sibyo. Ugatera comment kuvuga ngo wamukobwa yararangiye ni indaye. Indaye suramutunze. Ndose gatonyi kumaze nyine. Muriya nta mugabo uje gucumita yamara gucumita. Ukabona nyine yagoswe nyine yazubaye ugahita umwemeza. Ukamukokora. Nabona ari niba mu buzima bwanjye. Wapipe. Nabwo uca kurambujya niyo mpamvu ngiyewe akenshi umugabo duhuye tukishimana agaruka. Nabwo nzi nari nagira iyo ngeso yo kwiba mana. Ubundi se uriba bikumara ibiki? Ni hatari. Wakora ibyo wavunikiye neza ukagenda mu mahoro. Ese ubu ngubu nta nubwo wakwakira agakiza. Mfite umu bishop ngiyewe nago hereza. Vitamo bishop nzaguhereza bita bishop Abineza Jean Claude atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika azagukora ajya kunyubakira etage azagukora deliverance ajya kunyubakira etage se ajya kunyubakira etage ajya guhindura iki muri life azagukora deliverance nyine yimeze ite nyine akagusengera amara gusengera azisengera ubwe nagaswera na buri munsi se aswera na nani mu cyumba cy'amasengesho naga ajya gucumitanira yo aba ibyana uko mwasaze aguze ko neza neza wa mugani zamaze kurenga ese buri zimaze kuba nka zinga Jacky utambeye man nago nasaze ndavuga ibiri ukuri ibiri true nago nago navuze ngo warasaze navuze ngo zamaze kurenga okay zararenze by the way nyine zimaze kuba nka zinga nahuye n'abagabo benshi batandukanye na nubundi cyahura nabo ntibateze no kuzarekera kugeza igihe ngewe Jacky urumva Mihango ndeka kuyijyamo ngende mu resipiene kurya mbura kuyijyamo nyijyamo cyane mu kwezi nyijyamo cyane nka nayitindamo ye ariko ibyo kuvuga ngo ngungungu nese ngende nkoresha ya miti y'aba resipiene ndimo ndarwana n'iki se kugira ngo bidahita se birakomeye cyane ibintu byanyu gihewe rwose n'aba resipiene ga bakoresha iriya miti mwana nasi like queen yakoresha iriya miti arajya asagere kuki arajya mu mihango iyo myanda isoke izo kondomu zose ibyo bivuta byose bisoke niba yakoreyeho ngo ibyo spams byose bisoke mani niyo mpamvu imihango nyine ibahoto iriya myanda isoke none se ubwo ngo urimo urarwana ni none se ubarizwa hehe nibura umuntu utanabonye nimero ya telefone iyo agukeneye agusanga hehe ofisi yanyu hano ikorera njyewe ntabwo kuvuga ngo ofisi cyangwa iki umuntu nyeneye like izina ryanjye nkosha ku ma Instagram ku ma TikTok hehe hose wase Jashila nimero yanjye ya WhatsApp 0780419931 0780419931 ubyibagirwa abaze Jay kuyu man ni niga yanjye nta kibazo nagira Jay ahari asante sana kuba dukurikira rongera ngo mwamubonye Jacky nabazaniye narabwe ngo nakataraka nzakazana bo mwita Jacky shi ni atari ndagashahurwa Ako no kucyumwira ibyo bikora. Noneze ngenda shyiramo pause kweli. No nta pause. Ni twende kazi. Cyane. Twende kazi ahubwo ngiye nababwiye mu nyerekano dukura amafaranga ubona. Ibyo ngiye nababwiye mu nyenca cy'ikigo dukura amafaranga. Ubundi mwabaye mute. Amafaranga yabuze muri ko. Yihore. Abadukurikira kuri Kasuku Media TV, jaka vuga byinshi cyane. Mukore subscribe cyangwa mururire.